mukomere cyane aho muri mu mpande z'isi ndabaramukije mbifuje kugira Noheri nziza mbifuje kugira imera z'umwaka nziza kandi mugire impande z'umwaka kandi icyizere cy'ubuzima hari benshi cyane banyifurije Noheri nziza bose ndabishyuye ndabaramukije mbifurije amahoro y'Imana bifurije kugira imigisha muri byose ariko kandi kuri rwa rugamba turiho ntimwibeshe ngo mwirare nifurije Noheri nziza rero ku bantu bose twabaye muri rugamba nifurije intarumikozere yose Noheri nziza nifurije abari impinduka muri iki gihe kugira ngo mukazi umurego ibi ni ibihe byacu nibe bitoroshye ariko kandi ugomba kubamo ikindi ntabwo mbabeshye ntabwo ndi kubabeshya ibihe tubamo ntabwo byoroshye cyane cyane abanyarwanda iminsi mikuru ni myiza waba ufite ibijumba ubishimira Imana yabiguhaye wowe wagize umunsi mukuru ukabona izo mboneka rimwe ubishimira Imana kandi ntibitume ushobora kubiziza utabibonye nifurije Noheri nziza rero abanyarwanda muri rusange cyane cyane abantu bari mu mazimbo ntibagiwe Karasira Aimable ntibagiwe Cyuma Hassan Dieudonne ntibagiwe Theoneste ntibagiwe Barafinda ntibagiwe Damange ntibagiwe Rashid sinshobora kwibagirwa abantu bose bafunze bazira impamvu za politike abo bantu bose mbifurije kugira umunsi mwiza wa Christmas nifurije abantu bose b'abanyagihugu cy'u Rwanda bari Cyangugu abari mu gihugu hose perefegitura zose zarangaga u Rwanda mbifurije kugira Noheri nziza nifurije Noheri nziza rero impunzi zirebe hose abari mu mashyamba bari mu bihugu bitandukanye bose mbifurije kugira Noheri nziza nifurije Noheri nziza kandi abantu bose twabanye mu biganiro bitandukanye ku mashini atandukanye bose mbifurije kugira Noheri nziza nifurije Noheri nziza abantu bo muri guverinoma ikorera mu buhungiro bose mbifurije Noheri nziza nifurije Noheri nziza cyane cyane abantu twahuriye ku mutware twahuriye ku isi n'ijuru twahuriye ku ikamba abose mbifurije kugira Noheri nziza nifurije Noheri nziza rero abanyarwanda muri rusange ariko mbabwira ngo iyi minsi mikuru ntabwo ari iminsi ku munyarwanda wese uzi ko utavuga rumwe na kariya gatsiko kabicanye ntabwo bivuzwe ko mushobora kwishima nk'abandi ariko mubikore mufite inkota mu kandi kaboko ntimwirare iki ni igihe umwanzi aba arekereje kubera ubunyantege nke bwacu kwirara mwitonde kandi kugira Noheri nziza bari mu bitaro bose mwumve ko mbivuze Noheri nziza inshuti zanjye rero muri chati kuri chaine ya mako rwose Noheri nziza bifurije Noheri nziza ikindi kintu nakagombye kubwira abanyarwanda hari igihe iyi minsi mikuru ijya iba ikibazo cy'intangiriro mbi z'umwaka n'umwaka ukarangira uko gufata utwari tugutunze kugira ngo uhereke abandi ko nawe wagize uyu munsi mukuru nyamara bitari ngombwa ntimwisahure Noheri ni umunsi usanzwe ushobora kurya ibijumba ushobora kurya izo nyama wazibonye ntabwo ari umunsi wo kugira ngo
usahure urugo rwawe cyangwa umugabo ari kumuniko kubera ko akaguze ibitenge ntabwo ari byo ntabwo ari umunsi wo kuborerwa nanone kugira ngo umuntu yibagirwe n'ejo uzakenera kunywa cyane cyane ndabwira babandi abandi ifite kuko ntabwo wajya kuborerwa nta mafaranga ufite ariko ibuka ko hari abandi bari kunyagirwa ibuka ko hari abandi bari mu mazimbo nifurije rero umunsi mukuru abanyepolitike bose bari muri kiriya gihugu nifurije Noheri nziza baruda n'abarudakazi nifurije Noheri nziza abo muri Darfur murinzi imbera kuri bose nifurije Noheri nziza nifurije Noheri nziza abanyarwanda bose bagerageza kuvugira abarengana igiciro byose nifurije Noheri nziza imiryango yasenyewe kangondo nifurije Noheri nziza ababurabuzwa abambugwa ibyabo abasenyerwa bakicwa n'imvura n'izuba nifurije Noheri nziza abiciwe ababo bose aho bahereye mu gihugu nifurije Noheri nziza abantu bose inshuti zanjye bose kuri Facebook nifurije Noheri nziza abantu bakomeza kumpa amakuru aho bahereye hose ku isi nifurije Noheri nziza abantu bose bagize icyo batanga muri urugamba turimo abwira nti mugire Noheri nziza ariko kandi mwitonde kuko ibihe njya mbyibuka hari igihe nibuka ko muri iyi minsi nicyo gihe barariye amajanja baryamiye amajanja bica Patrick Karagiya nkuko yari asanzwe abimenyereye ndabyibuka neza igihe Matata Christophe yapfuyemo yari mu minsi nk'iyi ndabyibuka neza ko abantu benshi cyane bakunze guhamagarwa ngo bafite ibirori kandi bagiye gushimutwa nifurije Noheri nziza rero umuntu wese waba afite icyo akora muri izi mpinduka nifurije Noheri nziza amagambo meza amaradiyo atandukanye ageza ku banyarwanda ariko kandi atari babandi bagoreka amateka cyangwa se bakatuzanamo ibindi binyoma ariko nabo bose nabo mbifurije Noheri nziza kugira ngo iyo Noheri yo guhinduka nifurije Noheri nziza imfubyi zose aho ziherereye ku isi nifurije Noheri nziza abapfakazi nifurije Noheri nziza abantu babuze ababo mu nzira ndende nifurije Noheri nziza abantu bose bari muri kiriya gihugu abafite ubwoba ndababwiye ngo nimureme cyangwa se nimushire ubwoba mugire icyizere ko ibintu bizahinduka ntabwo ariko bizahora nifurije Noheri nziza rero abantu bose bashimukiwe ababo bagira icyizere kandi batera imbaraga zo kugira ngo bahaguruke ubu hano bibaye 8:36 byanze ko nshobora kuryama uko bisanzwe nababwiye ko muri iyi minsi ngomba kuzagira ibiganiro ndi kubitegura ariko kandi icyo nasabaga muri iyi minsi ni uko abanyarwanda bakagombye kumva ko ibibatandukanye bidafite icyo bimaze bagomba kubishyira hasi bakumva ko inguni yose y'igihugu baherereyemo ari igihugu cy'u Rwanda kugira ngo bashyire hamwe baba umwe ntabwo twakagombye kujya turyana ku nyungu ntoya zitari iz'igihugu kirama bifuje Noheri nziza rero abakunzi banjye n'abatankunda bose bagire Noheri nziza nifurije Noheri nziza cyane cyane umugabo bita Gisovu Kibuye uriya ni intwari cyane nifurije Noheri nziza rero n'abandi bameze nk'abe bose aho baherereye bari muri Afurika muri Australia muri za Oceania ngiyo muri za Aziya mu Burayi mwese mbifurije Noheri nziza nifurije Noheri nziza abari muri Amerika aho umuntu wose aherereye umvura niyumve ko mwifurije Noheri nziza abari mu Rwanda abari mu Burundi abari muri Tanzania abari muri Malawi abari muri Mozambique South Africa
za Canada na handi hose mumve ko bifuje Noheri nziza ibabere Noheri yo gutegura umwaka utaha zaba umwaka wo gufata ingamba zihamye zaba umwaka wo gushyira hamwe kugira ngo turebe ko urugamba turiho kwa rusoza amahoro ndabakunda mwese rero yari umukunzi wanyu mako mugire ibihe byiza kuzongera bye.